Mahoro ya Kristo abane namwe mwese bene data inshuti z'umusaraba dusangiye gucungurwa n'umugisha w'Imana kubona uyu mwanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana ni mwene so Pierre Celestin wiringiye Imana. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma gice cya 3:25 niho turi buganirire uyu munsi. Reka tuhasome twumve uko havuga Abaroma 3:25-26. Bibiliya iravuze ngo niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye uwo ni Kristo kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubw'Imana yabyihanganiraga 26 kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu. Ndagira ngo iri jambo turisubiremo kuko arimo ijambo rya mera nk'umutego ariko umwuka wera adufashe abane natwe. 25 avuze ngo niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe. Ubwo mbere y'icyo gihe ni ikihe? Hanyuma ubw'Imana yabyihanganiraga ngo kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe. Ugereranije wavuga ko mbere y'icyo gihe ni mbere y'igihe wakiriye Yesu, mbere y'igihe wakiriye Yesu, mbere y'ukumenya Yesu. Bibiliya iratubwira ngo iminsi yacu yo kujijwa Imana igiyirengagiza iyo tugeze muri Kristo Yesu tukamenya ukuri. Ibyo twakoze mu minsi yacu yo kujijwa Imana igiyirengagiza, irabyirengagiza ariko igategekera abantu bo mu moko yose kwihana. Iby'Imana iyo tugeze mu mana Imana yirengagiza ibyo twabayemo mu minsi yacu yo kujijwa, ibyaha twakoze yewe n'ibitutsi twayitutse mu minsi yacu yo kujijwa. Ntabwo Imana ituzanira ingaruka zabyo iyo twabikoze mu minsi yacu y'umwijima yo kujijwa. Nta ngaruka zabyo tubona iyo twizeye Kristo, ariko idutegekera uwo munsi tumenye ukuri guhinduka tukabaho ubuzima butandukanye n'ubwo twabagaho. Ishatse kuvuga ko rero ibyo dushobora gukora kandi tumaze kumenya ukuri byo bituzanira ingaruka, byo ntabwo Imana yabyirengagiza, byo biraduhanisha, byo bidukubitisha inkoni, byo bidushyira mu rubanza. Ariko ibyo twakoze mbere yo kwizera, ibyo twakoze tutaramumenya, ibyo twakoze tutarahura na Yesu, ibyo ngibyo Pawulo nawe araho yavuze atanga ubuhamya aravuga ngo ibyo byose nakoze nabanje kuba umutukanyi, nkaba urenganya, nkaba umujura, nkaba umwicanyi, yavuze byinshi. Hari n'ibyo atavuze buriya yakoraga kuko ubundi ibyo twakoze tutarizera ntawabirondora. Aravuga ngo ariko ibyo nta kibazo kuko Kristo yarambabariye nabikoze nkirinjije ntarizera. Hari ibintu dukora nubwo twaba abahanga mu by'umubiri cyangwa se mu bya siyansi yo mu isi, ariko mu mwuka iyo tutaragera muri Kristo ibyo dukora byose birwanya ubugingo n'umwuka wacu, tuba tubikoreye mu bujiji tutarizera. Iyo tugeze muri Kristo rero ntabwo tubona ingaruka zabyo, arabitubabarira akadutsindishiriza, akadutsindishiriza. Murongo wa 26 aravuze ngo kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo. No muri iki gihe iyo ugeze muri Kristo Yesu kubwo kwizera Imana igutsindishiriza, igutsindishiriza ibyo wakoze byose mbere utarizera. Ibyaha wabayemo byakabaye bizagushyira mu rubanza, ariko iyo ugeze muri Kristo kizera, kwizera gukiranuka kw'Imana kwabonetse muri Kristo Yesu ihita igutsindishiriza. Uko niko itsindishiriza uwizeye Yesu, ukaba utakibagwaho urubanza rw'ibyo wakoze mbere yo kwizera. Ariko ntibivuze ko ibyo uzakora usuzuguye ukuri wamenye ukerensheje amaraso y'umwana w'Imana, ntibivuze ko bitazagushyira mu rubanza, ntibivuze ko bitazaguhanisha, bizakuzanira ingaruka.
niyo mpamvu hano bibiliya ikura abantu mu rujijo, kuko hari abantu bagira imyizerere ivuga ngo kwizera Kristo ngo biduhesha kubaho tutariho n'urubanza rw'ibyaha dukora. Hari imyizerere ivuga gutyo, kwizera Kristo hari abizera ko biduhesha kubaho ubuzima budukuraho urubanza rw'ibyaha dukora. Bati twebwe iyo twageze muri Kristo Yesu nta rubanza rw'ibyaha dukora ruba rutituriho, tuba twaramaze kugera mu wabirangije, mu wabyikoreye, mu wabipfiriye, nta rundi rubanza. Tubikore cyangwa turorere nta rubanza. Ubuzima tubayeho nta bya none nta bizaza byadutandukanya na Yesu. Nta cyaha, nta muvumo, nta bugome, nta ki bishobora kudutandukanya na Yesu. Bakagira iyo myizerere ku buryo niyo uvuze ngo icyaha arakubwira atari ko ibyo uvuga ni ibiki, ko njyewe mba ntumva ntanashaka kubimbwira. Iyo uvuze uti twere imbuto zikwiriye abihanye, duharanire kunezeza Imana, twirinde ibyaha, tuneshe ikibi, aravuga ati ariko ibyo byuvuga ngo tuneshe ikibi ninde washobora kunesha? Tireka reka ibyo ntubimbwire, njyewe nkigera muri Kristo Yesu nta bya none nta bizaza nta byaha ntaki nta gishobora kunandukanya na Yesu, aramfite mu kuboko yewe nta cyamvumvunura mu kiganza cye. Rero ibyo nakoze, ibyo nkora ubu n'ibyo nzakora, ibyo njye ntabwo bindeba, ikindeba ni ugukomeza kwizera. Hari abantu bafite iyo myizerere ihishemo gukerensa ubuntu bw'Imana no kubuhindura ubusa. Ariko ubuntu bw'Imana burenze icyo, ubuntu bw'Imana bwifitemo imbaraga inesha. Bibiliya rero iratubwiye ngo Imana muri Kristo Yesu iduha kwizera Kristo Yesu, ihita idutsindishiriza ku byaha twakoze mbere tukiri mu bujiji tutarizera. Ariko ntibinavuze kandi ko ibiduhaye uburenganzira bwo noneho bwo gukomeza kubikora ngo ikomeze idutsindishirize kuko tugeze muri Kristo. Hano aka kantu Bibiliya ivuzemo ngo byakozwe mbere, Imana yirengagiza rwose ku bw'amaraso ya Kristo ibyaha byakozwe mbere tutarizera, ikabidutsindishiriza ikadukuraho urubanza rwabyo. Ariko hari ibyo dukora turi mu murimo kubwo gusuzugura no kwanga kumvira umwuka, bikatuzanira ingaruka. Tubaye nka wa mwana w'ikirara uvuye mu rugo rwa se akajya gusangira n'ingurube, agahura n'akaga gakomeye, akagakira ari uko yisubiyemo akagaruka mu rugo. Ariko iyo agumayo ntacyari kumubuza gupfa aguyeyo, ntacyari kumubuza kuribwa n'inyamaswa. Hari uvuga ngo ntabwo data yandeka ngo mpfe ndi umwana we, ariko buriya umuntu afite uburenganzira buhagije busesuye bwo guhitamo kuguma mu rugo rwase cyangwa kurusohokamo. Icyakora ntabwo bikunze gukunda ko umwana asohoka mu rugo rwase. Ariko ubwo Bibiliya itugaragariza ko hari umugani Kristo yaciye w'umwana wavuye mu rugo, uko biri kose umugani ugana kariho, kandi imigani ya Kristo yari ifite ikivuze ku buzima bwacu bw'umwuka. Hariya rero Yesu yarashatse kuvuga ko umwana ashobora kugira irari ry'ibyo yararikiye bimushukashuka, akaba ashobora kuva mu rugo rw'abana b'Imana. Imana ishimwe ko atariwe n'inyamaswa, ko ibyo yari yasangira n'ingurube bitamwishe akisubiramo akagaruka, nabyo byari bifite isomo bivuze yuko umwana w'Imana nubwo yarambarara cyangwa se nubwo yagwa ashobora kongera kubyuka akagaruka mu rugo akisubiramo, kuko ka gatima k'umwana w'Imana karongera kakagaruka akibuka akagaruka. Uko niko ntawakwifuza kuba nk'uyu mwana w'ikirara ngo ajye gusangira n'ingurube, kuko ushobora kujyayo ntibigukundire kugaruka utazanye ibikomere, cyangwa se ntibigukundire kugaruka utaguyeyo. Niyo mpamvu umwana w'Imana akwiriye kumenya ngo Kristo yansindishirize ku byaha byose nakoze, ntaramumenya iminsi yanjye yose yo kujijwa arayirengagiza, ariko kandi akanamenya ngo ibyo nkora uyu munsi musuzuguye bizanshyira mu ngaruka, bizanshyira mu rubanza, bizampa gusangira n'ingurube, bizandarura, bizanteza ingorane zikomeye. Ibyo abana b'Imana ntabwo dukwiriye kubyirengagiza.
iyo icyo kimenye nibwo ugenda umenya garde fuza urugo rw'Imana nibwo ugenda umenya imipaka y'urugo rw'Imana ukamenya ibyo wemererwa n'ibyo utemererwa bigatuma uvuga ngo sinzava mu rugo nzaguma mu rugo sinzava kumwe na data nzaguma wari kuko umwana yakira uruhinja abari mu biganza bya mama we nibimubaho byose ni mama ubigena donc ababyeyi be nibo bamumenyera aronka ryari araryama ryari iyarize baramuhereza ikintu cyose n'ababyeyi baba bamutekereza bamumenyera ikintu cyose nta nuwamukura mu maboko yabo kuko washaka kumukura mu maboko yabo kuko ari agahinja ari yabanza kwica mama we cyangwa se kwica papa we nta wundi wakuru uwo mwana mu maboko y'ababyeyi be kuko ari uruhinja ariko iyo umwana yamaze gukura uko niko nawe iyo ugikizwa hari uburyo Imana ibikurinda ikurindira mu biganza byawe kuko ukiri uruhinja kigaburirwa amata y'umwuka adafunguye ariko hari umudendezo tugira iyo turushaho kugenda dukurira mu bwami bw'Imana tuba bakuru hari umudendezo tugira ku buryo umwana yamaze gukura ashobora kuva mu rugo atanasabye ababyeyi b'uruhusa ariko se akamugirira icyo kizere kuko akuze agatembera akagenda akagaruka kuko se aramuzi uko niko tugenda tugira umudendezo mugari mu bwami bw'Imana ariko tutagomba guhindurisha igisitaza abacyoroshye abakiri bato abadakomeye ngusange niba hari umwana w'Imana uvuga uti ngiyewe na Marite sinasoma ngo usange wowe uri kugenda umubwira ngo hoye ubwo nubujije ubwo nubuyobe uko singombwa kugira ngo umudendezo ufite uguhindure utume wajya kusitaza abadakomeye niko Paulo yavuze aravuga ngo ibyunywa ntukabisitaje abatabinywa usenga kuri uyu munsi ntukawukandagiza abatawusengaho hari uwahitamo gusenga kuri uyu munsi hari n'uwahitamo gufata iminsi yose akayihwanya tumudendezo wawe nubera abadakomeye gisitaza iyo umwana aramaze gukura ashobora kugira ubwo budahangarwa butuma isamugirira icyizere niko natwe tumaze gukura dushobora kugirwa budahangarwa bwo kugira ibintu dukora kandi mu mudendezo wacu ntibitubere icyaha kuko turushaho gukurira mu bwami bw'Imana tukarushaho kumenya ukuri tukarushaho kugera ku gihagararo data hari ibyo atwemerera niyo mpamvu umuntu umaze gukura mu bwami bw'Imana hari n'amakosa akora akayakoreshwa nuko wa mudendezo ise yamuhaye wamuteye burangare wa mwana rero abasabye umunani ati mumpa umunani urumva mu gikuru afite umudendezo wo gusohoka mu rugo saramwemera nk'ukuze ariko urumva wa mudendezo awukoresheje nabi ararengereye yatse n'umunani hani ahandi rero umuntu umaze gukura umaze kumenyera iby'Imana umaze gusobanuka Imana yakabaye ikoresha agira umudendezo urenze akagira ku rwego akora n'ibizira ibi rero ntibubura kukuzanira ingaruka ntibyabura kukwicazanya n'ingurube ntibyabura kukuhindura ikirara hari benshi bararutse bari abana b'Imana bararutse bakora ibizira bakora ibidakwiriye bahindutse akabarore mu isi Imana iguhe kumenya garde fuza urugo rw'Imana nubwo waba ukuze Bibiliya iratubwira ngo Kristo ngo ni njye mwungeri mwiza ngo ni njye rembo ry'inama niko Kristo yavuze ngo umuntu wageze muri njye azinjira azasohoka kandi azabona urwuri iyo umuntu yageze muri Kristo amaze gusobanukirwa umudendezo agenda amenya inguni z'ubwami bw'Imana agenda amenya ibintu byinshi byamubohaga ariko akabihinduka akagira umudendezo kuko hari ibintu bikuha kuko ukiri mu bujiji hari ibintu bikubaha kuko ukiri umwana utarakura ariko yigeze muri Kristo Yesu ugakura ukagenda umenya ukazamuka ku rwego rwiza rwo kumenya ukuri mu ijambo ry'Imana hari uburyo ugenda ubona uguri rwinshi muri Kristo Yesu akagira n'ibyo usobanukirwa byakwikorezaga imitwaro ukayitura kuko ugenda ugera muri Kristo Yesu ukabona urwuri ariko ugomba kumenya gardefu ngari z'urwuri rwa Kristo ugomba kumenya gardefu z'irembo ry'Imana ku buryo utazirenga ngo ujye hirya ujye gutana ube wahura n'inyamaswa y'inkazi yewe naho itakwica ariko yagukomeretsa hari abantu benshi bagiye bakubitwa inkoni z'uko barangaye bakava mu rugo rw'Imana bakagarukana inkovu z'ibyaha mu mitima yabo ni abana b'Imana ariko bagarukanye inkovu z'ibyaha ni abana b'Imana ariko bagarukanye ingaruka kuko Imana ntishobora kukwihanganira itagukubise inkoni Bibiliya iratubwira ngo
abimana ishimirwa kubita ibiboko hari igihe yinaniriga kubita hari igihe kureka ukagenda ukaribwa n'inyamaswa ntupfe ariko ukarukana inkovu rero ndagira ngo ahangaha tuhumve neza iyi myizerere yabirimo kuvuga ngo kubana na Kristo biduhesha kutabarwaho ibyaha yewe n'ibyo dukora ntabwo byaba ari byo ahubwo kwizera Kristo bidutsindishiriza ku byo twakoze mbere tutarizera bikaduha n'imbaraga igenda ihindura ibitekerezo byacu kugira ngo tutabaho dukora ibyaha kandi twaramenye ukuri hanyuma icyo navuga ni uko umuntu umaze gusobanukirwa Kristo ugeze muri Kristo Yesu icyo navuga ni uko uko kuri amenye ntabwo kuba kumwambuye umubiri yambaye hari ibyo umubiri ugomeza gukora kuko ari umubiri ariko hari n'umwuka wera hari ibyanesha mu bitekerezo bye niyo mpamvu kwizera Kristo bitubatura ku cyaha kandi kubaturwa bibera mu bugingo no mu mwuka ariko ntabwo bikuraho no gucumura ku mibiri kuko imibiri iteka iracumura ariko bibatura umuntu mu bitekerezo no mu mwuka mu bugingo bw'akabaturwa niyo mpamvu atongera gukora bya byaha byahereye imbere kuko na Kristo ntabwo atwambika umubiri we nk'uyu w'umubiri oya ngo fata umubiri we ntabwo Kristo yafashe ukuguru kwe ngo abari ko nsigira ntabwo yafashe ibiganza bye ngo abari bya nsigira ahubwo yanyinjiyemo mu mwuka no mu bitekerezo ariko ibitekerezo byanjye abishyiramo umwuka we ariko ndacyafite wa mubiri wanjye nambaye wifuza gushukana ariko noneho uyu mubiri kuko ujya ukora rezilita y'ibyahereye imbere Kristo ashyira umwuka w'imbere muri njye kugira ngo wa mubiri wanjye ujye ugera kuri rezilita y'ibyiza kuko Kristo yicaye muri njye mu bugingo hanyuma rero iby'umubiri wanjye ukora uhubutse ni bya bindi by'ibicumuro nkora ntabiteguye ntabipanze ntanabitekereje bimwe nkora bintunguye ibyo ni ibicumuro ibyo si ibyaha uko gucumura nkwezwa mu ijambo ry'Imana ariko kuko Kristo yabatuye ubugingo n'umwuka by'imbere akaba ari hatuye muri njye ntabwo nkikora ibyaha uko niko Kristo anesha ibyaha mu muntu wakwibaza ngo hari usambana atabitekereje atabipanze wakwibaza hari uwiba atabanje kubitegura wakwibaza ngo hari umuntu wagira amoko yo mu mutima cyangwa se wakwica mugenzi we atabanje kubitegura hari umuntu wakwanga mugenzi we bitahereye muri we imbere hari umuntu wagambanira mugenzi we bitahereye muri we imbere niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo wanga mwene se n'umwicanyi nuko icyo cyaha gihera muri wowe imbere urumva rero ntabwo byashoboka kuba umwicanyi ngo ube n'umwana w'Imana kuko kuba umwana w'Imana Kristo aba yabyaye ibitekerezo byawe n'umwuka n'ubugingo bwawe ari muri wowe imbere hahandi rero kuko yamaze kuhicara ntabwo haba hakirindiri yo gutegurirwamo ibyaha ahubwo haba harimo umucyo w'ukuri utegura ibyiza imibiri yacu rero ubusanzwe ibitegurirwa imbere ni ibyiza muri twe hategurirwamo iri jambo ry'ubugingo rigasohoka muri twe hategurirwamo ibikorwa by'urukundo bigasohoka muri twe hanyuma rero hari igihe umuntu akora acumura bimutunguye atari ikintu cyateguriwe muri we imbere ugeze mu rugo ugacumuzwa n'ibyo ubonye ako kanya utabiteguye ugeze muri bisi ugenda ugacumuzwa n'icyo ubonye uri mu kazi umuntu akubwiye nabi bigutunguye uhise umusubiza bigutunguye donko ntabwo ari ibintu wavuye mu rugo utegura ariko umuruho w'isi uguteye gucumura ibyo rero bitandukanye n'uko wicaye iwawe ugategura icyaha kikaza mu bitekerezo ukagipanga ukagikora ntabwo byashobokera umwana w'Imana kugitegura muri we imbere ngo agikore kuko muri bo harimo indi mbuto yasimbuye kamere yateguraga ibyo iyo mbuto rero ni imbuto y'umwuka niko kuvuka ubwa kabiri aho niho Kristo yicaye yabyaye ibitekerezo n'umwuka n'ubugingo byacu imibiri iracyari imibiri igira n'intege nke igira no kwifuza ariko kuko kwifuza kw'imibiri gusa no guhereye mu bitekerezo ibitekerezo byacu iyo bishatse gusunikwa na kamere twumva umwuka w'Imana ufite icyicaro muri twe atubwira ngo ibyo bitekerezo nta mwanya bifite muri wowe ukanesha utyo ukanesha nk'uko Kristo yanesheje
yewe umubiri urababara wababarukarira iyo ukoze impanuka umubiri ako kanya urababara iyo ubabaye ushobora guhita wiganyira ako kanya ni ikintu kikubaye ako kanya kigutunguye ntabwo ari amaganya ubaho buri munsi ni ikibaye kuko ari wa mubiri ariko ntabwo bigufata umwanya ntabwo wagira nimugoroba ari uko bimeze urarakaye urakajwe n'umuntu ariko ntiwagira nimugoroba ubukirakaye ibyo rero ibyo ngibyo ni ibicumuro biterwa na situation biterwa n'isi tunyuramo biterwa n'urugendo uko ni ugukomereka biterwa n'urugamba ariko muri twe imbere ntitwirwanya kuko dufite Kristo wanesheje wicaye muri twe ategura ibitero binesha satani biyereye muri twe imbere akabisohorera muri twe binesha satani ariko muri twe nta satani urimo nta mwuka mu buri mutegura ikibi kiza kunesha ubugingo bwacu Kristo ari muri twe mu bugingo bwacu imbere yaranesheje niyo mpamvu duhora tunesha nkuko yanesheje rero imyizerere yavuga ngo ni ugukora ibyaha Kristo akagenda bitweza cyangwa se abidukuraho iyo ntiyaba ariyo kuko nta byaha dukora ntabwo tubayeho ngo dukore ibyaha ahubwo turi abana b'Imana tunesheje ibyaha muri twe harimo imbaraga harimo umwuka w'imbaraga niyo mpamvu umwuka uri muri twe mu Baroma 8 ngo uhamanya n'uw'Imana yuko turi abana b'Imana turabaraganwa na Kristo Imana ihimbazwe tukongere gutekereza ngo hari ibyaha ngomba gukora ngo Kristo akaba ngo agenda abinkura habinkura oya oya ntabwo tubaho ngo dukore ibyaha ahubwo turiho turiho nk'uko Kristo yariho tugendana nawe erega nawe yararakaraga niyo mpamvu natwe turakara erega nawe ari aho yavugaga kwa wavuga ngo avuze nabi nyamara ari ifuhera ibimuteye kubera ibyo abona hari nawe yakubitiye abantu mu rusengero ngo batarakabije hari aho yagiye yita abantu ngo mwanzokamwe mwabapfumwe mwandyaryamwe mwabituro bisize ingwamwe batahanga harakabije nawe ariko ni ifuhe ndetse unagarikoresheje muri iki gihe ushobora kwisanga ahantu utazi ariko ni ifuhe ntabwo ari umutima mubi ntabwo ari ubugome muri we hari huziye mu rukundo bakunda uko niko natwe tubaho ubuzima bwe ni copy paste y'ubwacu niwe wenyine twigiraho nta wundi muntu wo mwisi wo kwigiraho nta kindi kitegererezo ni Kristo wenyine ugomba kuba wowe ahubwo ugaha ukigira kuri Kristo kuko ntabwo uzabaho nka Pawulo ntushobora kuzabaho nka Pawulo oya Pawulo afite situation ye yabayemo yigira kuri Kristo nawe nanjye Celeste mfite situation yanjye ndimo Pawulo nta mugore yari afite njye mfite umugore mfite situation yanjye ndimo ahubwo ndi bwisanishe na Kristo muri iyo situation ugomba kuba wowe ukigira kuri Kristo Kristo aneshereza twebwe akuneshereza akwinjiramo akakuneshereza mu gihe urimo ntabwo Kristo ntabwo unesha nk'uko Pawulo yanesheje ahubwo ugomba kunesha nk'uko Kristo yanesheje kuko hari situation Pawulo yanyuzemo utazanyuramo ntabwo unesha nk'uko Petero yanesheje oya uzanesha nk'uko Kristo yanesheje kuko Kristo afite ubushobozi bwo kwinjira mu mugore akinjira mu mugabo ushobora kutabona umukobwa wo kwigiraho ushobora kutabona umukobwa wo umugore wo kwigiraho ariko Kristo aradukwiye abagore abakobwa abasore abagabo abana Kristo aradukwiye niwe ufite ubushobozi bwo kuguha uburyo bwo kubaho ubuzima bumunezeza uwo waba uri we wese waba ureba waba utabona ufite ubumuga bwo kutabona waba ufite ubumuga bw'ingingo waba ubuzima bwa ribwo bwose waba ubayemo Kristo aradukwiye kugira ngo abeho ubeho ubuzima ubuhura n'uko ashaka muri situation urimo waba uyu munsi wateranye cyangwa utateranye waba utabonye uburyo ujya mu nzima cyangwa ububona waba ukora cyangwa udafite akazi biragoye kwigira ku muntu ufite akazi uhembwa miliyoni wowe udahembwa n'ijana biragoye kwigira ku muntu ufite inzu wowe ukodesha biragoye kwigira ku muntu ufite ubushobozi wowe utabufite biragoye kwigira ku muntu wize amashuri menshi wowe utarayize biragoye kwigira ku muntu uvuga icyongereza n'igifaransa wowe n'ikinyarwanda utakizi neza biragoye kwigira ku muntu w'umupastor wowe uri umukristo utari umupastor
biragoye kwinjira ku muntu w'umuvuga butumwa kandi wowe impano yo kuvuga butumwa nta yo kuvuga ubutumwa nta yugira doko biragoye kugenda wigira ku munyamasengesho kandi wowe gusenga utabishobora cyane umuntu wenyine isi yahawe ufite ibyo ukeneye byose kugira ngo umwigireho wisanisha n'ukuri n'uteye kose bigakunda ni Kristo wenyine niwe cyitegererezo cy'abazamwizera bose niwe Imana yatanze kuba impongano y'uwizera amaraso ye niwe Imana yatanze kuba impongano y'uwizera urupfu rwe niwe Imana yatanze kuba impongano y'uwizera umusaraba we Yesu aguha umugisha kandi akugirire neza muri we dufite ubugingo buhoraho kandi muri we dufite kunesha rwose izina ry'Uwiteka ni rishimwe nkwifurije umunsi mwiza reka dusengane Imana kubwira ijambo data mu izina rya Kristo Yesu ndagushimiye kuko uri umwami kandi kuko uri amahoro ndagushimiye kuko uri ibyiringiro ndagushimiye kuko uri umunezero wacu aho kandi ndagushimiye yuko uri kunesha kwacu uri kunesha kwacu muri wowe turanesha muri wowe tubaho iteka muri wowe turiho tuzabaho izina ryawe nirishimwe muri wowe turezwa muri wowe turatsinda muri wowe tubaho muri wowe turiho kandi tuzabaho muri wowe dufite byose turagushimiye kubwira ijambo mu mitima y'umuntu mu mutima w'umuntu wa buri wese uryakiriye hakorekeremo icyo wifuza giherekejwe n'umwuka wawe abantu bawe bahe kukwizera no kwiringira kuko ari wowe umungano y'uwizera urupfu rwawe izina ryawe nirishimwe yuko ubana natwe bakomeza kudushyigikira mu buryo bwose ugakiza imitima yaho iri jambo rizagera mu izina rya Kristo Yesu umucunguzi wacu amen Yesu abaha umugisha mu izina rya Yesu